ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya kwifuriza ikaze wewe wahisemo kubana natwe. Mwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Mu by'ukuri ndagushimiye cyane wafashe akanya ukabana natwe ndetse ugahitamo kudutera inkunga ukora subscribe. Mu by'ukuri waradufashije cyane ndetse washimangiye yuko uzahorana natwe. Turagusaba inkunga udusuye ari ubwa mbere ko wareba munsi iki kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazogera kaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro byiza tudurimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Irwamagana umusaza w'imyaka 70 yahuye n'ibidahurwa nabyo arangije akora impanuka ikomeye agwirwa n'igikuta cy'inzu arangije atasiga ubuzima. Wakwibaza ngo bigenze bite kugira ngo uyu mukambwe aho kugira ngo atabaruka amahoro ahubwo abifashijwemo n'igikuta cy'inzu yiyubakiye. Ibi ni ibikubiye mu kiganiro cyangwa se mu makuru twaguteguriye muri iki gitondo. Nyabuneka gumana natwe tuze nyuma y'akaruhuko gatoya tuze tukuramburira iby'aya makuru yashenguye imitima ya benshi. Nongeye guha ikaze nk'ibisanzwe ikindi kigeni ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Umusaza ugeze mu zabukuru yarijije abatari bakeya nyuma yo gukora impanuka ibabaje cyane. Impanuka yamwishe urupfu rw'urubozo. Humvikanye urupfu rubi cyane i Rwamagana nyuma y'uko umusaza w'imyaka 70 igikuta cy'inzu yiyubakiye kimukubise kikamumena impanga agashwanyagurika agapfa urupfu rushengura imitima. Urupfu rubabaje cyane ndetse rwateye benshi kwikanga. Bamwe bakemeza ko ari impanuka abandi bakavuga ko bifite indi nkurikizi ituruka ku kintu batasobanuye. Umusaza w'imyaka 70 warutuye mu murenge wa Munyiginya aha ni mu karere ka Rwamagana yagwiriwe n'igikuta cy'inzu yararagamo maze kimaze kumugwira. Uyu musaza icyo yakoze nuko yahise asiga ubuzima aho ngaho agahita yitaba Uwiteka. Ibi byose byabaye mu gitondo cy'ejo hashize kuwa kabiri itariki ya mbere Kanama 2023. Ibi ngibi byabedeje mu mutukutu wa Nyagakombe ni mu kagari ka Kimbaze aha hakaba ari mu murenge wa Munyiginya. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Munyiginya Mukantambara Brigitte yabwiye itangazamakuru ko uyu musaza koko yagwiriwe n'igikuta ariko akaba yarasanzwe arinda urutoki rw'umwe mu baturage aho aha akaba ariho yahise anasiga ubuzima kuko inzu bari baramuhaye ngajya araramo icyumba na saro niko iyo nzu yanganaga ari nayo yaje kuba imusenyukiraho iramugwira ihitana ubuzima bwe. Uyu musaza atabaruka hakiri kare. Mu magambo ye uyu muyobozi yatangaje agira ati mu gitondo rero abaturage baraduhamagaye batubwira ko igikuta cy'imbere cyagwiriye umuntu. Twagiye twihuta koko dusanga cyamugwiriye gusa icyatubabaje kigakora ku mitima yacu nuko cyamugwiriye ariko tugasanga amaze kubasika ubuzima. Ubu rero umurambo twawukuye muri ibyo bitaka byamugwiriye ariko kandi twawujyanye kwa muganga kugira ngo harebwe niba ari igikuta cyamugwiriye cyangwa se niba hari abantu baba bakimuhiritseho hanyuma bakigendera. Mukantambara yakomeje asaba abaturage kujya bazirikana neza inzu zabo ndetse bakazitondera hanyuma ngo nyuma y'ibyo byose ngo bagahora banagenzura ko inkuta z'inzu ziziritse neza ngo kuko muri iyo nzu ngo nto cyane ngo basanze amatafari ataracometse neza ku buryo bakeka ko ari nabyo byaba byatumye igikuta kigwira uyu musaza ariko kandi bikaba ari ibintu byababaje abatari bake. Kuri ubu umurambo wanjye kwigendera wajyanywe ku bitaro bya Rwamagana kugira ngo ukorerwe isuzuma mu gihe iperereza naryo rikomeje kugira ngo hamenyekane icyaba cyihishe inyuma y'uru rupfu rw'uyu musaza. Bamwe mu baturage
batangaza yuko ibi bintu bibabaje ndetse bakemeza yuko ibi byakabaye bikumirwa, ariko kandi bamwe bakavuga yuko ngo ibinyobakire nk'iyi ituruka ku kuba bamwe mu baturage bubaka amazu ariko bakayubaka ngo rimwe na rimwe batahawe ibyangombwa. Gusa abandi baboneraho akanya ko kuvuga yuko ibingibi ari byo abantu bakwiriye kumenya ndetse bakabyitondera, ngo bakamenya yuko gusaba icyangombwa cyo kubaka ari ishingiro ryo kubaka ibintu bizima, ngo kuko byibura iyo wasabye icyangombwa bakakiguha wubaka ibintu bigendanye n'ukuri kandi ukubaka ibintu ubuyobozi buzi. Gusa bamwe mu baturage basa nkaho baba badashaka kumva iby'ingingo bagahitamo rimwe na rimwe kubaka badasabye ibyangombwa, aribwo bubaka inzu ziri mu kajagari, ariko kandi ubuyobozi bubimenye iyo buzisenye usanga abantu benshi batandukanye bakomeza kuvuga yuko ngo barenganye. Ibi byose ni bimwe mu byatunzwe agatoki mu cyaba ari intandaro y'urupfu rw'uyu musaza rwababaje abantu, ndetse bakavuga yuko uyu wari warubatse inzu ngo akwiriye gukurikiranwa, ngo kuko bitumvikana ukuntu umuntu ubuzima bwe bwasigara mu bintu nk'ibi kandi nyamara ari ibintu bidakwiriye. Mu by'ukuri iyi nkuru irababaje cyane, ni inkuru iteye agahinda. Urupfu rw'uyu musaza rwashenguye imitima ya benshi, bamwe bemeza yuko ngo nta bana afite, abandi bakavuga yuko ngo abana yabyaye ngo bari batakibana nawe. Icyakora ikiriho ngo nuko nubwo yakoraga aka kazi ngo yashakiraga umuryango we ibiwutunga, nubwo bwose yarageze mu zabukuru. Ni kenshi ibigo bitandukanye cyane cyane byiganjemo iby'imari ndetse n'inzego z'ibanze badahwema gukangurira abaturage umuco wo kwizigamira ndetse no gushaka uko bazigamira ejo hazaza, kuko ari ikintu kitumvikana kuba umuntu yatabaruka ku myaka 70 agatabarukira mu kazi ariko nyamara ngo wareba ku bwiteganyirize ugasanga atarigeze yiteganyiriza. Usibye ibi kandi abaturage basabye yuko abafite bene aya mafamu ngo bakabaye bashaka ubwishingizi bwayo, ngo mu rwego rw'uko hagera undi muntu ibintu nk'ibi byabaho ubwishingizi bukaba bwabikurikirana. Gusa nanone ibi aba baturage bavuga basa nk'abirengagiza imyumvire y'abandi, kuko usanga atari benshi cyane bumva agaciro n'akamaro ko kwizigamira. Icyakora iyo uyu nyiri famaza kuba yarizigamiye uyu musaza, umuryango wagombaga guhabwa impozamarira, gusa kugeza ubu ntihari hamenyekana niba uyu nyiri ifamu yari yariteganyirije ku rwego byageza aho uyu musaza cyangwa se umuryango wa nyakwigendera wahabwa impozamarira ku rupfu rw'uyu musaza wakoze impanuka iturutse ku makosa ataraye. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Mu by'ukuri inkunga ya mbere tugusaba ni uko wareba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho akazogera kahaza ukagakandaho, ukaba wemeje ko iteka ryose uzahorana natwe. Iyi nkuru ni inkuru y'urupfu rubabaje cyane rwumvikanye i Rwamagana, aho umusaza umukambwe ugeze mu zabukuru yahuye n'uruva gusenya akagwirwa n'igikuta cy'inzu bikarangira atabarutse. Ibi ni byari bikubiye muri amakuru twakugezagaho. Turakwifuriza kugira umunsi mwiza, ariko kandi tukakwifuriza ko wahaha ukaronka, ariko tukagusaba yuko n'ubutaha wakugira ngo uzagaruke cyangwa uzajye ubona ibiganiro tugutegurira ari uko wakora subscribe uyu munsi n'akazogera kazu kagakandaho, kugira ngo wemeze ko ibyo byose ubishimangiye, ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro byiza tutahurimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhaye muronke. Yeah.